Uko nyine ni kwa Ni kutagushaka. Kurya kutanshaka. Kandi igitangaje ukuntu nyina nagera hano hazoza aya masasa n'urupanda rukanda. None. Uwo mutima ni uwo kwa shitani. Mwana w'Imurenge, utwigisha iby'Imurenge kuko turi imahanga, hato tutibagirwa iby'Imurenge. Kanyamukwe ngo w'Imurenge, utwigisha iby'Imurenge kuko turi imahanga, hato tutibagirwa iby'Imurenge. Kanyamukwe ngo w'Imurenge, utwigisha iby'Imurenge kuko turi imahanga, hato tutibagirwa iby'Imurenge. Ububububububu. Oh, no, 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 no. Ah, yeah. Si ikibazo ni iterambere, ikibazo ni uko bari mu kuza bamwe bakagira Oya, imitima. Noneho gana keraga bakaza baca umugani ngo ndinda mwana ndinda dayi. Noneho gatwebwe mu gihe cyacu twarinze abana, iki gihe nabo nicyo gihe cyabo cyo kuturinda. Ikibazo ni uko baba babarindaga Nicyo nabi, hakazaga ikibazo cyabaye. amabumbafu. Abana basokoje imisatsi bakayicurika, bakagira gute, bagatukuza iminwa. Aka kazana kawe nubwo kadahari na kenshi ni bure. Bure cyane. Ni kabure. Nta muntu urimo. Ni kabure Nta kabisa. muntu urimo. Ni kabure cyane. Ntawe nza mbona wa muhungu wanje. Nza mbyuka isi 11 kubwira Imana amakuru. Noneho wa muhungu wanje ga nawe akaba akaritegura. Arimo kugenda igicuku. Igicuku. Noneho ga nkamubwira ati: "Se dayo urasohoka ata n'akayi ukojeje mu kanwa?" Ati: "Mama we," ati: "None madame ko akiryamye awu." Maze bakabashekera. Wa araryamye. Nkakirukankaga nkabiriza akayi. Iriya kintu ni ukwihanganaga imperuka. Oya, ngo ntizobakubitire amabuye. Wa mugabo yaravuze ngo amaze kubona zitatu, ngo amaze kubona imperuka zitatu, nawe ukwiye yakugezeho umunsi umaze kubona iyi nazo yongereho. Jewe noneho imperuka ya mbere ndetse mperutse no kubona, mperutse guhura n'igipfura bacyogoshye ikwafe. Igipfura. Igipfura ikwafe gutya, bacyogoshye ikwafe. Ibyine bari mu Ndavuga nti: "Ariko iki gihugu Ibyine kirimo bari mu amaturubindi." kugenda bambitse ubusa, bakaba babica imirizo bakabisiga batyo. Yewe Mana yanjye we. Ariko na mwana wawe yari yateguye, dore iki ni cyo kintu nabonye. Mwana Iki ni cyo nabonye, ndavuga uriya mwana ni umugabo Nuko cyane. utazamutse gino hejuru. Uyu mwana ni umugabo. Oh, uyu mwana ni umugabo w'intoki cyane. Nuko utazamutse no hejuru. Ukabona umwana uhagurutse inzu ingana gutya, akayikinga, akayishyiraho n'urupango rumeze rutya. Agashyiraho n'imitahe. N'imitahe y'umuriro. Iyi ni iy'umuriro. Niyo muriro gukandagiraho ukaburagurutse. Uyu mwana ni Mu sawa. kirere. Uyu mwana ni sawa cyane. Iyo yaje nko Yakoze kugira ibintu bizima. Iyo yaje nko kugira umugore, amaze mwana wa mama we, uwo mwana w'umukobwa agacyumba ubwanza. Agacumba ubwanza. Ayo. Ka gatsima Kamwe kaza kabyina mu kamwe gutya mu nkono. isahani uza uterura gutya kakajiwa. Kakajiriye. Terura kakajiye. Ni ukurya uhaye urwana n'isahani ko itatemba bigendeye. Uyu mwana ubu bwanza arabukomora kuri nyina cyangwa nyirakuru? Abanyakuriya usanga bukomora ku ba nyirakuru byara se. Nicyo akarande. Nuko Nyirakuru uwo byara se ga. mwana Nyirakuru byara se ntuzi umwibuka bigeze kugira urubunga. Noneho azana Kuriya abagabo baza bajya Kuriya abagabo gusangira. bagira ku rubunga imuhira. Nyirakuru w'uyu mwana, uyu mukazana w'iwawe, araza azanye umutsima iby'impamo ngo bafungure isahani, barawubura. Barawuhize gutorera, bazana imbwa zihiga zirawushaka, nizo zaje kuwutora, twasanga ni intora ingano. Umuterwa nyoni. Ntawe ngo umuterwa nyoni. Yewe. N'umuterwa nyoni nyine niwe basanze mu isahani, ariko ubu bwanza bwo nta kibazo, bwanza bwo ni intuze nyine, ni karande. Ariko nanone ga wagaburiye umuntu, mugaburira arya asige mwana Ibyo wawe. Ibyo bigira bakeya ku babigize nyine ni uko, ariko Mwana we. Ariko ibyo si cyo kibazo cyane, ikibazo ubu nyine ni icyawe dufite. Nampa amahoro. Yaguha amahoro. Nampa amahoro. Cyangwa nimba Nisanzure mu rugo rw'umwana ese ari wanjye. mu kukuziza iki? Oya ye, noneho iwe ari mu kuzana icyayi ngo Agashaka ngo nkimwuzurize nyogokuru. Oya, agashaka ngo bigende bite noneho Ntankeneye. Isoga nicyo nshaka kuvugana n'uriya Ntankeneye. muhungu, tukazovugana Mu by'ukuri byabaga na ngombwa tukicarana no mukazana, tukamubaza ati: "Se ushaka iki?" Amajesita ari mu gukora muri iyi nzu ni nko kugira ngo mve muri Ni nko iyi nzu. kutagushaka. Ni nko kutanshaka. None ntugaterane amagambo n'umwana. Namaraga nk'icicikere. Ntugaterane amagambo n'umwana, uzorohe. Mbanza mvugane n'uyu muhungu w'iwawe, noneho ga nitumara nibiba ngombwa ga turebe uko twicazaga n'uriya mukobwa, tumubaze icyo ashaka. Navuga ko atagushaka muno, Nisohokere. ni mu wiwe, usohoke uze hano, tugende, uzaze uzaba Hari icyo iwanjye. bintwaye. Kandi nimba hari ikindi ariko ga watangira ayo makuzungu, kuko nyine ni kwa nuko ni kwa Ni kutagushaka. kurya kutanshaka. Kandi igitangaje, uku nyina nagera hano azoza aya masasa n'urupanda rukanda. None Uwo mutima ni uwo kwa shitani. Asanga ari umwuzukuru wo kwa Uwo mutima ni Rusufero. uwo kwa shitani. Ni umwuzukuru wo kwa Rusufero. Niba nta kindi kibazo afite, gusa ari umutima mubi, ni uwo gusengerwa. Ese abasenga bo ntibagowe? Aho yazoroje masaya. Umuntu ntiyokwirekebisha bisha ngo areke umutima mubi. Uwo nguwo ntiyopfa gukira. Ni Uwo gukira ukumusengera. kwiwe kuri kure cyane. Ndetse banyereke imasayini. Gukira kwe Ariyo kuri nzaja kure. mujane. Numvishije ukuntu ateye, ikira ryiwe riri kure cyane. Ikira Riri riri kure. Ndetse ga umuntu ufite ga n'udushari kuriya, biza birangira afashe ibifuranende. Iyo ubwira Imana ngo ntafate umuhanura nkuba, Kandi ibifuranende. wabica. Ibifuranende biroroheje. Ava asingiriye umuhanura nkuba kuragira ngo ntiyohanura abantu akabamara. Kubamarira ku giti wagashwa we. Oya, ariko iwabo nyine bagira ako kantu gusa, bogira agatima katari keza. Ariko iwabo kuva kera kose na ba nyirakuru nta kintu c'igihuru baza babakeka. Ntacyo. Oya, yaba Oya, ni muzima. pe, Nico ga ndi mu gutona nkavuga ati uyu mwana Igihuru ntacyo. urimo kumva ibyo kurya Oya, yabivugiye. igihuru c'iwabo Umunsi ntacyo. azoshiramo gapopa nzoshyira. Ntakigeze kivugwa, gusa bagira akantu k'intuzi. K'agatima Bagira katari akantu keza. k'umutima, umutima Udafashe. Udafashije. Ni nko Uhawe ujegajega. Ni nko kubishekereraga, ariko umutima wabo uraho urijimye, ariko ntibagira igihuru. Oya ye, none naringize ngo ndebe uko umeze. None narintonye ngo nsubireyo. Ka karima kawe se? Oya ye, kameze gate? Kaya narazindutse ejo bundi nsanga kamye kagira igihuru. Uko iyi minsi 2 narashitse se nigeze ndyama? Aya. Narashitse nama nkihinamwo Kurya kwawe uzuba inkwakuzi. Nihinamwo, ndashikura, ndabagara, ngira neza. Ubu nyine kari pwe, nabyutse nkareba n'aka kavura kaguye ejo, ibigori bimeze neza, vyama biba icyatsi kibisi cyama. Ubu nyine ni amatimbiri biragera. Atimbiri. Ni amatimbiri kandi bimeze neza, byarashishe Oya cyane. ye, niko. Mwene ma, noneho narinje kukureba Oya, yugize ngo ndebe neza. uko umeze ga. Nawe ujya warampamagaye ga ndiriya mu kazinduko, nanjye umbwiraga yuko nyine ufite akabazo ushaka kuzombwira. Nama ngira ngo uruhuhe iyo umbwiye ngo ufite ikintu kimeze, nza nama ntona ngo urarwaye none cyangwa bigenze gute, ndavuga ati reka nze nkurebe. Noneho ga nicyo narinje kubaza. Oya ye, nuko. Ariko reka. Wa wundi yaravuze ngo kwasama kubi ni ukurira. Ni ukurira, ni ukurira. Reka ngume ndirira ahangaha. Oya, ihangane, naje uyu munsi ku mugoroba ndaza kuvugisha uno mwana w'iwawe, aza nyubahaga cyane. Cyane. Nimuhamagara nkamubwira ati Muyomba. unyure iwanjye tuvugane. Aramaze. Igihe cyose atahira aranyura imuhira, noneho ga tuvugane, nibibaga ngombwa tuzicaze ga uyu mwana. Avugane n'uwa N'ubwana bwoba burimo. Avugane Kuriya n'uwa. umwana se bagize utwo kwama tumurakarira tutaramwicaza. Ariko mwana Tuzomwicaza ga tumuganirize, Mwana wa mama. tumwereke. Bande bashatswe ari batoya nkatwe twashakiwe muhira? Ese ibya kera urabigereranya n'ubu na None kenshi uravuga ngo wabaye n'umwana muto Iyi ni igifwa. iyi ni imperuka. Ivuga ngo ni Iyi ni imperuka. imperuka. Ariko Oya, iyi ni igifwa kitari iyi ni imperuka. Ubutoya bwo ntabwo mvuze ko ari afite. umwana wo guta umutsima, ariko nyine muri iki gihe ni umwana. Noneho ga ntitwo kwama tumuciraho iteka, ni ukubanza tukamwicaza ga noneho tukamubwira ati Bakamuganiriza. tukamubwira ati yewe, none kurabona Oroha. nyakobukwe ni umupfakazi, niwe wareze abana bangana batya, arabubakira, ni mwebwe mwari mugiye kumurera, kuravuga ngo mumwirukane aje Niki? asubire Urabona hehe, ajya. akora iki? Noneho ugatwicaza umwana agatumubwire, nadacisha bugufi uve hano mu mahuruzi wanjye, nta kibazo. Ariko Ibyo mudakuruganye. babinshimishije. Ariko nyine nanjye ikintu ngushimiye ni uko ibyo byose wanyuzemo Nama nishishikaye. utigeze ugira ikintu na kimwe Nama usubizanya ngira n'uyu ngo mwana, ce, utazukora ikosa ryo ndamwihorera na wa gusubizanya muhungu n'umwana, wanje, habe n'amakuru habe no ntayazi. kumubwira. Uwo muco ni uw'iwacu. Umuco. Ugira bakeya cyane. None reka nsubireyo, njye kureba uko bimeze muri kariya gatunda. Banko winjira mu nzu, ubanza unywe ku mazi wari umafite. Yo, ko ndama ngigwantya, ko ndagigwantya. Hari izuba. Umutima washebye kandi ni ukubera iri zuba, iri zuba ryasaze noneho. Tirinyikira ibigori nyine kinshaka. Tirinyikira ibigori byanje by'amatimbiri bigera. Ntaryo ntiryica ibigori. Mbese none narabibagaye birimo kwama kubera bihuhwa n'umuyaga. Nabyutse mu gitondo mpagarara iruhande ndabyitegereza. Ndavuga ati mfite urutoki. Ufite urutoki. Mfite urutoki. Ariko Urutoki rw'imyaka. Rujya kwa mama neza niko Neza. nasigaranye. Nararusigaranye neza cyane. Nta muntu uguza wijyana. Oya, ntawe uza wijyana. Ntawe uza wijyana azagira ibyo asize. Oya, ngaho mpeze utwo tuzi ntumire. Nimara ndebe ko nkonko uwo musozi ga kandi ndagenda n'amaguru. Kigele.